None se wowe ntabwo ujya ukosa ukajya imbere y'Imana ukayisaba imbabazi? Kuki ikubabarirayo, ariko wowe uri aho kandi ubu uzagera imbere y'Imana wakoze icyaha, wisaba imbabazi igihe waze kumbabarira? Njye ntabwo naguca inyuma, niyo Njye uzabaza. Sinabikoze, njye nabikoze. Ijambo Imana ikubabarire ni ukuri kw'Imana. Urusome cyangwa ubireke, urujugunye n'ahari. Noneho undi muntu arusome arebe ukuntu wawe wanyirenganya. Umuntu azaza gukunda umuzanye mu bintu by'urukundo, urangiza ngo umuce amazi gutyo. Ibyo se ni ibi? Urusome cyangwa urubireke. Niyo winsakuriza, asye nawe. Umuntu ari aho ngaho natuje, ntari gusinzira, ntari uri kubibona ngo wararakaye, warakaye. Winsakuriza niyo. Nawe wisakuriza, nawe narakaye hano. Nushake, nushake, nushake. Nshatse ngufashe. Umfate se, umfatira he? Ntahita ngusoma. Mvaho, wajya gusoma dete uko areba gusa. Nawe ukoreba karya amapera. Kayirye nawe. Karya ubugari bukunige. Nawe karya ibijumba kujyana. Uragahora n'Imana ikakunkubitira, ikakubaza ukuntu utuma nasinzira. Nawe yakuvunaga ayo maguru di uko areba gusa. Shanyambo. Mvaho, genda, tumuka. Ko kareshya. Nawe ukureshya, wagira ngo uranansumba. We ntabwo ngusumba wowe. Ko nsumba hehe wowe? Ngaho ngwino twipime, ngwino twipime, ngwino twipime urebe. Oya, ntabwo nako ndi kubonana nawe, genda. Kaza ubwenge gatatu, iyo uhita usohoka nkahita nkubona. Ubona nde? Ntabwo gukomeza sinkurekure, nkakwereka urukundo ngukunda njyewe. Iyo nshingukaho. Nawe shingukaho. Nshingukaho. Baba mbabarira, shingukaho mbo temamo kwanza. Kutabatemeshamo nabyo bituma musuzugura abantu. Aho ubera ikimara uri gutemeshamo umukobwa ukunda. Genda washinziwe. Niyo ngenda inshinzi niyo. Urishinzi. Niyo Nawe ngenda urishinzi niyo nimba uri kumbuza amahoro ninasinzira kubera wowe. Niyo ngenda inshinzi mwereke njyewe. Ndetse ngufashe nakuruma. Ko kareba. Nyamuntu, ukuri ko Imana gukura nushaka kubyemera. Jya kurya ibijumba iwanyu, mvaho. Nawe karya amateke. Karya amanuzi. Nawe karya amazirantoki. Kayarye dusangire ngusigire. Karaho gusa. Se wagabanyije amatiku? Ubundi ndi umusazi. Si ubu nduce cyangwa ndusome?